Reka nkubwira, umva, kuntera stress noneho ukuntu ngo kumbuye, ntabwo ari njye uri burote nkugezeho. Mana we, ndamuhamagaye kuko mfite ikibazo ko ashobora kuza kitaragera. Tibu ukuntu nambaye n'ibintu biguhesha agaciro. Ariko nta gaciro bimpesha, biba biri kunsebya. Nyine ufite umugore w'umusirimu. Umusirimu nagushatse nzi ko uri umusirimu, ntabwo ari imyenda nzabiboneramo. Uyu nguyu ni umwe rwose mu banyempano u Rwanda rufite kandi uri kugenda azamuka neza umunsi ku munsi. Kandi icyo wagenda umenya cyo rwose ni uko uyu umusore ari umwe mu banyempano u Rwanda rufite, n'abana ba Perezida Paul Kagame bamwe rwose bagenda bamwereka icyitwa igikundiro. Ariko icyo wagenda umenya cyo ni uko uyu musore bagiye bamuhitisha ngo ni irihe somo yagenda akiga, maze nawe atajijinganye rwose ababwira yuko agomba kujya kwigira mass media. Ariko rwose ngo na n'ubu ngubu amaso akaba akiri mu kirere rwose, aracyategereje, kubera yuko rwose ngo ibintu byo kwiga amasomo asanzwe ngo yabonye yuko atari impano ye, ngo ariko muri mass media, mu gutunganya ndetse no gutegura amwe mu mashusho, rwose akaba ari ibintu yagenda akora, kandi akaba rwose n'impano ye byahita binafitingana mu buryo bwemewe cyane rwose cyane. Umwe mu banyempano bigana Perezida Paul Kagame. Guys, nk'uko mubibona, nababwiye ko ngiye kujya mbagezaho abantu. Ubu nahereye kuwo bita Olivier Kagame. Suhuza abaturage, Olivier. Muraho, muraho neza. Okay, ndababona cyane, murishimye cyane. Dore n'umujepe wiwe Yego. bagenda. Nanjye nasuye Olivier Kagame, muratubona. Original. Oro oji oji. Olivier, dutegereze iki se? Yes, ni imiriro myinshi cyane. Ni imiriro. Batwitege biraza. Tuzayikorana se cyangwa nzayibona Yes, isohoka? uzaba uhari cyangwa ni wowe uzayikamera. Urakoze, boss. Okay. Sawa, turi kumwe. Sawa. Sawa, mugire umunsi mwiza. Ni ntacyo, gutyo karabaye. Ngaho genda bafata akanya wowe na yakano. Okay, wiriwe neza, Noheli? Yego, ndaho, ndashima Imana. Amakuru rero? Amakuru ni meza cyane. Ehe, buri gihe cyose uhora ufite imbaraga nyinshi cyane. Bajye mu mavuta y'Imana. Ehe, Pera tositine. Yes, uretse gakeya nanjye kubera ko uri umuhanuzi uraza kumpanurira. Ntabwo ntagenda utampanuriye. Uhanura unywa n'inzoga? Oye, inzoga se, inzoga ni icyaha. Niba ari icyaha, mwafunga Bralirwa. Yes, ubwo iyo ugiye kuvugana n'Imana ubigenza gute ngo? Bangwe, n'ubu turi kuvugana, Imana irimo iranyongorera. Yes, ubwo uri kuvugana nanjye, Imana iri he hano? Ndi Imana. Kandi Imana iri mu bitekerezo byanjye, iri mu byawe. Ni byiza cyane. Ubwo rero mu minsi iri imbere nanjye ndagira ngo mpanurire, umbwire ngo uzaba uyu nguyu, uzaba gutya. Uzakomera, uzaba umuntu udasanzwe. Ehe, ubwo nzacuruza ingurube buriya? Ntabwo reka, Imana irakomeye, ntabwo wacuruza ingurube umuntu umeze nkawe. Nzasudira hariya. Biriya ni ibintu by'imirimo y'abantu bawe. Yes, ntabwo ari Imana ibitanga buriya? Ntabwo ari Imana ibitanga. Ba Munyakazi, ba Bruce Melody nabyo boroye ingurube nibyo. Ntabwo basorora bariya, nk'ubu bafite ikintu cyitwa experience yo kuba bafite ubumenyi bwo kuba bakora ibintu byabo byiza bikagenda neza. Ehe, ni byiza cyane rero. Noheli, nanjye ugerageze uzampanurire ibintu byiza cyane, uzubimbwira. Nzaguhanurira muri iyi minsi. Yes, filime yanjye ndi gushyira hanze uri kuyireba? Filimi, Abanyarwanda bagomba kureba iyo filimi rwose, n'abadiyasipora n'abari hanze, kuko ni filimi nziza cyane igomba guca kuri platform. Yes, izaba iri kwigisha cyane, izaca kuri channel yitwa Nitwe. Ni Twebwe. Twebwe TV. Ni Twebwe TV. Yes. Abantu bakore subscribe kuri Twebwe TV, barebe iyo filimi nziza cyane irimo kwigisha abantu kuva mu byaha bahinduka bajya ahantu hazima. Ehe, ni byiza cyane, urakoze cyane. Murakoze cyane nawe. Yes, Imana iguhe umugisha cyane. Amahoro, amahoro. Yes.